Simuha Boboy niko nitwa. Ngaye nguko rero, twagiye, twaturimbye, twageze muri Kivu y'Amajyaruguru, muri DR Congo. Ubu noneho abasirikare ba M23 yewe bari kubyinira ku rukoma ndetse kandi ubutitsa. Ndagira ngo manze mbabwire neza neza amagambo amaze kuvugwa na General Major Willy Ngoma. Ubu noneho bamaze gufata ibifaru bya DR Congo, DRC, ibimodoka byiza cyane kandi birasa cyane. Dore intambuko y'abasirikare ba M23 kandi baberewe cyane. Dore abaturage ukuntu birukanka bagiye gushagara. Dore wibuke neza neza ko ibi bintu atari ubwa mbere byabaho. Wibuke ibintu bisanzwe bibaho cyane rwose. Njye ndi Simuha President cyangwa Simuha Boboy. Ikindi kandi mukakora subscribe kuri YouTube channel yanjye yitwa Simuha President. Ndabakunda cyane rwose. Dore ngibi bifaru byiza cyane, iyi bayita Dual Alcatel, irasa ibikompara byinshi cyane rwose. Ikindi kandi biragaragara neza cyane ko igisirikare cya FARDC gishobora kuba kidashoboye urugamba. Yewe, abarwanyi ba Wazalendo ubu nta kintu bagishoboye, kandi n'abacancuro yewe bavuye mu Burusiya nta kintu bagishoboye rwose. Ubu M23 yafashe ibifaru bigera muri 12 bya DRC, ubu iri kubyinira ku rukoma, namwe mwirebere. Ngaye nguko rero, ni Sima Boboy. Dore intambuko y'abasirikare, kandi umva akaruru k'abaturage bishimiye intsinzi ya M23. Dore na ya nama kandi bakunze kuba bari kumwe nayo ku rugamba. Baraberewe. Nyuma y'uko ibi bibaye, FDLR na FARDC ngo hatakaye abasirikare benshi cyane babarizwa muri ibi bice bya Masisi. Yewe, iyi M23 uzi neza ko nta musirikare n'umwe waba watakaje ubuzima, naho abasirikare bo mu mutwe wa Wazalendo barwana nk'abarimo kwiyahura, hapfuye abasirikare barenga 200. Uyu ni Sima Boboy nk'ibisanzwe, akazi kanjye ni ka kandi ni ukukugezaho amakuru utigeze wumva na rimwe. Déjà, siko unaona déjà photo hapa ni okay. Hapa tunaenda msoko, hakuna shida. Déjà, siko unaona déjà photo hapa ni okay. Hapa tunaenda msoko, hakuna shida. Ngaye nguko rero, ibyo mubonye niko biri, kandi abapfuye ni benshi n'abarokotse nabo ni benshi, ndavuga abasirikare. Hoya, byose byabaye ku tariki 3 z'ukwa 8 2024, niho uyu murwano wabariye aho bita i Masisi ku kibuga cy'umurwano. Ntabwo byaje kugenda neza, abasirikare ba Wazalendo barenga 80 bapfuye, aba FARDC 20 bapfuye gusa, aba M23 wabo ntabwo turamenya ngo hapfuye bangahe. Gusa ibi ngibi sinzi icyo biri gucura rwose. Ese Tshisekedi Chilombo arava ku butegetsi? Reka dutegereze turebe. Tayari mboneraho no kubasuhuza abo mu majyaruguru y'u Rwanda, ndabasuhuje. Yewe, abo mu majyepfo y'u Rwanda namwe ndabasuhuje, tutibagiwe iburasirazuba n'iburengera bwaryo. Dore ibibazo byaje kuba byinshi, gusa nanone harimo n'ibisubizo ku ruhande rw'ikipe ya M23 irwanira ku kibuga cy'i Masisi. Amasasi, ibikompara, amagerenade byari byinshi cyane rwose. Ndasuhuza Abagande, Abanyatanzania, Abarundi, yewe nibagiwe nabo muri South Africa. Simuha President niko nitwa.